Muraho. Okay. Iyi session tugezemo ni session yo gusuzuma umumenyi. Ibintu byibanze ni ibintu byoroshye cyane. Ukuntu tugiye kubigenza rero hari udupapuro mubona hano. Buri umwe wese araza ahitemo kamwe. Ni nimero nshyashya tubahaye. Izi ni nimero zituma noneho nitubaye impapuro nizo muza gusubirizaho ku rupapuro rwawe ntiwandikaho izina urandikaho nimero wafashe murabyumva nimurangiza utu dupapuro wandikeho izina ryawe nugarura urupapuro utu nitwo tu uraduha utu ngutu nurangiza uduhe n'impapuro usubirizaho birumvikana izi ni code gusa zituma tumenya ninde nyiri uru rupapuro ikindi kijyanye n'ibibazo nibazo byoroshye cyane ntimugire ngo ni ibintu bigoye nisuzuma bya bindi muhora babigisha muhora muganira umunsi ku wundi ni ibibazo bitatu biri mu cyongereza no mu kinyarwanda uramuka yumva ashaka no mu gifaransa nabyo turabimukorera ariko gusubiza no gusubiza mu rurimi ushaka icyo yenda twabasaba ntimuvange indimi nuhitamo igifaransa wandikiye igifaransa nuhitamo ikinyarwanda usubize ikinyarwanda nuhitamo icyongereza usubize mu cyongereza twumvikanye murasubiza guhera mutangiye n'isaha imwe gusa ndumva amabwiriza arayo nimumara kubona impapuro turasoma ikibazo mumbwire nimba mucyumva nimba mukeneye ko umuntu abasobanurira turabasobanure noneho mutangire buri muntu afite ikaramu ye nicyo kintu cyonyine mugomba kuba mufite ku meza impapuro musubirizaho zirahari ibibazo birahari na kode yanyu irahari hari ufite ikibazo abinyuma mwabyumvise mwese okay reka duhere ku ababimbere muze buri muntu afata akanimero ke asubira ku mwanya we mwese mufite kode mwese mwafashe kode ndabisubiramo kode murayandika ku rupapuro rwose musubirizaho nusubiriza ku mpapuro ebyiri kode uyandike kuri zombi nusubiriza kuri rumwe kode uyandike kuri rumwe mwabyumvise hari ahantu ushobora guhita wuzuza kode inyuma murahabona ushatse wandike ku rupapuro imbere n'inyuma uko mubishaka bihose yego nimurangiza kuri code murandikaho amazina yacu ayanyu muyadusubiza 011 mukurikire gato mbere y'uko mutangira gusubiza ibibazo biroroshye cyane mwasomye biri straightforward nta kibazo kigoye kumva icyo tubasaba gusa musubize uko mubyumva buri muntu afite ukuntu abyumva ariko aho duhuriza ibisubizo biba bisa mu magambo yanyu hari ufite ikibazo ku kibazo icyo ari cyo cyose birumvikana dutangiye Rwanda 2018 abakobwa bamaze iminsi igeze kuri 13 mu mwiherero no kuvuga ko hasigaye umunsi umwe kugira ngo twerekeze ku munsi wa nyuma w'iri rushanwa tariki 24 z'uku kwezi kwa kabiri turimo nibwo tuzamenya nyampinga w'u Rwanda muri aba bakobwa 20 azawuhe bajya bakora ibikorwa bitandukanye uyu munsi nta kindi debuze kuvugaho iki ni ikizami bari gukora
ni ikizami cy'icyandikwa cyangwa ikizami bakora bandika cyateguwe na Teddy Kaberuka muramuzi cyane musesenguzi cyangwa mu gusesengura ubukungu niwe wagiteguye ni nawe uri buze kugikosora ni nawe ndetse uri buze kubagenzura muri iki kizami baraza gusubiza ibibazo bigeze kuri bitatu ariko byose byerekera kuri Nyampinga w'u Rwanda byerekera ku byo bize muri bootcamp ku byo bize muri uyu mwiherero Tambuka ikizami cyari cyoroshye cyane ni ubumenyi rusange nta kintu cyari kigoye kirimo ni ibintu dusanzwe tubamo nta kintu gitangaje nabonye cyari kirimo ndibaza ko nzabitsinda mu bibazo tumaze gukora batubaje ku bumenyi rusange nabikoze neza kandi natangoyemo ikizami ntabwo yari yoroshye cyane yasabaga ko umuntu atekereza gatekereza cyane ku bibazo byabajijwe usibye ko ntabwo ari ibibazo byari byoroshye biri direct ni ikibazo cyagusabaga ko utinda ugatekereza cyane ikizami cyari kimeze neza cyasabaga gutekereza no gushishoza ibyo nagerageje gukora ikizami cyari kiri hagati ntabwo cyari gikomeye nubwo cyari cyoroshye ikizami cyari kimeze neza ntabwo cyari gikomeye cyane kuko cyasabaga gutekereza ugashishoza ibyo nagerageje gukora ngiye ikizami cyose aba ari ikizamini niyo bakwaza kwandika izina ryawe aba ari ikizamini ariko bisaba gutekereza ugashishoza ukareba igikwiye kwandika ikizamini ntabwo cyari gikomeye cyasabaga gutekereza gusa kuko batubajije ibibazo byo mu buzima busanzwe nyine akaba ibyo twabashije gukora kandi tukaba twakoze isaha imwe abenshi bari barangije kuko byari ibibazo bitatu gusa ikizamini yari imeze neza byari ibibazo bisanzwe ariko bisaba gutekereza udahubutse niyo mpamvu baduhaye umwanya uhagije baduhaye isaha yo kubitekerezaho kugira ngo dusubize tudahubutse harimo ibyari bikomeye bisaba gutekereza cyane nkanjye byankomereye ariko nyine nasubije uko mbyumva maze kugera mu kizamini nasomye neza mbona ibibazo batubajije ni ibibazo dusanzwe duhura nabyo mu buzima busanzwe bisaba gutekereza nanjye uko nabibonye nabonye ko nabisubije neza kuko nta bintu byinshi byasabaga so ndatekereza ikizamini nagitsinze njye kuri njye wabasha gutsinda ikizamini ni buri umwe wese waba waje muri bootcamp n'utarajemo kuko icyo nabonaga cyasabaga icyasabwaga mu kizamini ni ukuba ufite amakuru ya nyayo kandi ikindi utekereza neza ukumva ikibazo neza ugasobanukirwa Bigeza aho rukomeye mu bakobwa 20 basigaye umwe rukumbi nibuzegukana ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2018 aho ni abarushyigikiye Nyampinga Nyampinga muto
Dore nonaha umwongerera amahirwe wandika ijambo Miss mu butumwa bugufi usiga kanya maze ukurikize umubare umuranga woherize kuri 7333 maze tuzahurira muri finale ku itariki ya 24 Gashyantare muri Kigali Convention Center guheri saa 11 kwinjira ni 5000 ahasanzwe 10,000 mu myanya ya feza cyangwa mugafata meza y'abantu 10 mu myanya ya zahabu ku 5,500 gusa harimo icyo kurya no kunywa kora reservation kuri 0783 193 465 66 Miss Rwanda 2018 twese hamwe kongerera imbaraga abakobwa bacu ku nkunga yihariye ya Cogebank simple and possible. RBA. Yeah.